Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatatu tariki mirongo itatu z'ukwezi kwa cumi umwaka ni 2024. Twa twinjiye muri studio za radio umwe aho tugiye kuganira ku kiganiro cyakozwe n'itsinda ry'inyabutatu nyarwanda cyatambutse kuri La Voix de Clarac aho basobanura bijyanye n'ubwicanyi bwa FPR Inkotanyi bagiye bakora ubwo bari mu nzira yo kujya guhirika no gufata ubutegetsi I Kigali. Hari abantu benshi cyane bajya bavuga cyangwa iyo dutangiye kuvuga tuti ubwicanyi bwa FPR Inkotanyi mu by'ukuri cyane cyane ko bavuze ko FPR Inkotanyi ariyo Paul Kagame watangije ya Jenoside mu by'ukuri kubera ariko tubizi neza ko yahanuye indege yarangije no gucumika abatekinisiye benshi cyane mu ntera hamwe bazakora ubwicanyi bushoboka kubera ko we yagomba kubibyaza umusaruro bajya bavuga ko yatanze abatutsi ibitambo kugira ngo we yifatire ubutegetsi ubwo Jenoside yari bibamo kuvuga ko we yajaje gusova abatutsi yababeshye icyo yarebaga imbere ni ubutegetsi atutsi baye imbere mu gihugu bapfa badapfa ntacyo byabimubwiye kuko n'amambere yari yavuze ngo abatutsi nabo bahunganye babanye za Nakivale cyangwa za Mushiha abandi ntacyo barimubwiye ariko kukibigaragaza nuko n'abari imbere mu gihugu bamufashije bose yarangije kugenda bangaza cyangwa yabirengeje aho tuba tuvugamo ba Rwigara bariya bose bakajwe uko bakeneshejwe tukavugamo abantu ba Rwabukamba babafashije ku buryo buzwi ingero ni nyinshi cyane watanga z'abantu bahoze mu Rwanda bafashije Inkotanyi ariko mu by'ukuri bikaza kurangiza zibirengeje bari bazi yuko bagiye gufatanya kuyobora icyo gihugu cyangwa gutura mu icyo gihugu bari barafashije abo bitaga bene abo gutaha ariko siko byaje kugenda Katonga nk'uko mubizi mu rubanza rwa Arusha rwagombaga kuba umubita Kadri Prince akaba yaravuze ko urya mutayane yavuze ko we ashaka kugira ngo hazahanwe abo mu gice cyo kwa Byarimana ndetse no mu gice cy'Inkotanyi nabo bazahanwe cyane cyane ko aho byari biteye n'ubwoba n'uko aba ofisiye bose bo muri FPR bayoboraga amayinite bagomba kujyanwa Arusha ni ukuvuga ko bari barashyize kuri lisite aba ofisiye bari bayoboye amabatiyo n'amakompanyi bagera kuri 44 na Kagame ubwe mu bagomba kujyanwa Arusha yari arimo urumva ko mu by'ukuri umuntu bita Clinton niwe wabyitambitse ibyo ntibyaba ariko ubundi iyo haza kuba Justice Equitable ntawe utabizi ko ahantu hose Inkotanyi zamanutse kuva za byumba hariya muri iyi ntambara bise ya Karundura bamanutse nabo bahumbahumba abo bagiye basanga mu nzira bose bagiye babica babatumiza mu nama bakatubitwa Kandoyi bagatumizwa mu nama bakabashya gukandoye udufundi tukavuga abo bagiye bicira mu mazu abo bagiye bicira muri za stade muri za songamane abantu babizi aho impunzi zari zavanywe I Kigali zarahungishijwe hari ikabuga ndibuka ko icyo gihe hari hayobowe na n'uriya Rose Kabuye niwe wari uhayoboye niwe wari ngo agaye inkambi iriya nkambi ya Kabuga n'iyi ndera abantu bose bagiye bapakirwa bakajya kwicwa bajugunywamo hariya muri aho bita mu Gahoromani mu myaka ibiri ishize itatu ishize biruka ko bo James Munyandinda muri buze kumara muri iki kiganiro yabivugaga aho avuga ku bwicanyi bwabiri hano ibyo biri mu hariya mu Gahoromani mwahisemo na ko FPR yahise ikora kuribuka ngo bagiye kujya gucukura ibyo byobo bavanyemo imibiri y'abantu igera ku 54 ako twese nk'uko tubizi
ni abantu bishwe na FPR muri cya gihe impunzi zose zari zava mu Kigali zari i Kabuga ndetse n'Indera aho baselekisiyona bajyana kubica harya mu Gahurumani ndetse n'abantu bavanaga hariya za Kanombe yo za Masaka za Bicumbi komine Bicumbi za Rugasogi za Musi za Mbandazi bo bavanaga za Gikomero za Rukoro abo bose bari baje babahuriza mu ibyo bice babishe bajyana hariya twese twari tubizi ko bari abose 54 bajyanywe ari imirambo y'abahutu ihambwemo hariya bamwe n'abarimu bahari i Kabuga abandi n'abarimu hariya ku badive i Rusororo hariya abandi n'abarimu hariya aho bita za Gahengeri abandi n'abagoronome za Masaka n'abantu benshi cyane tuzi nk'abantu bari batuye muri biriya bice byose twe tubiziranyeho tukaba tubizi neza ko ubwo bwicanyi bwabaga nicyo gihe cy'izo nkambi hari hayobowe n'uriya Major Rosa Kabuye na Kagame ntabwo yari kure cyane kuko yari imusha Kigali yari itaravamo neza ibi byose ni ibintu byabaye abantu bari biciwemo hariya benshi imiryango turayizi abarokotsemo barahari ikindi kandi nuko nkuko bakomeye kugenda bayivuga biriya bintu by'Indera abagiye bavanywe Indera babazanye hariya kubicira za Kabuga mu Gahurumani abandi bakabajyana mu gashyamba k'i Masaka abandi bajya kubicira ahantu bita za Musave hakurya y'Indera ari naho bo bana batwitse hari igikamyo cyajyanaga esanse cyabatwikaga ibyo byose by'ibikamyo byatwaraga abantu babavanaga mu nkambi z'Indera hariya bakavuga ngo bafite abagabo abasore n'abagore bafite ingufu bose buri binjire mu bikamyo bagiye gupakira imyaka muri Majerwa ngo bazanire bene wabo mu nkambi abo bose bagiye bapakirwa ngo bagiye gupakira imiceri nta n'umwe wigeze ugaruka bajyanywe i Kabuga bose ni bajya kwicirwa bakajwa muri hariya mu Gahurumani niyo ya 54 bacu bavanyemo ikabanza gutira n'ikibazo bakayicumbikira Kicukiro aho bagiye kwishyungura murahazi ibyo byose ntabwo byabaye aho ngaho honyine byanabaye hariya i Rutare naho hari impunzi zavuye za Rutongo zavuye za Gikomero zavuye za Mugambazi ndetse na za Tumba bara bose babatwaye babatwaye i Rutare kandi hariya ho abantu baza Mugambazi nta ntihamwe zari zihari ku inkotanyi zari za Rulindo zahise zimanuka iryo joro bahanuye indege zari zarangije gufata za Mugambazi hariya za Rulindo bari banje kubafata nta nterahamwe nta n'ubwicanyi bwahabaye hariya bari kontra ahubwo interahamwe nizo zahunze ariko ikibazo no gutangaza abantu ni uko no muri banagiye bahungiye za Rutare hari n'abatutsi biciwemo bose babapakiraga babanje bapakira abantu b'abasore za Rutare hariya ngo bagiye gufasha FPR inkotanyi gufata Kigali byihuse aba basore bose bapakiwe amakamyo menshi cyane amatata ntabwo bongewe gucirwa iryera bagiye bakubitwa ubufuni bakajugunywa mu byobo bitandukanye ahantu hatandukanye ibi byose i Rutare hariya haguye abantu benshi cyane abazi harya nyuma ya centre de sante ibyobo byari bihari baje no guteraho n'urutoki niba batarasubiye inyuma ngo bacukureye amagufa nk'uko bayikoze mu Mutara bakongera kuyatwika ariko ibyo byose abantu bari za Rutare mu nkambi zaho barabizi ubuhamya burahari dokima zirahari ndetse niyo ugiye zarusha hariya mu byari bigiye gutuma FPR najyanwa mu kuburana kubera ko ubwicanyi bagiye bakoraho bagiye banyura hose nta utabuzi hari za Kibungo bamanutse barimbagura abantu bose kubera ko hari muri ya gahunda yo sinzi uko babitekerezaga ariko ukuntu bicaga abantu ukavuga uti ese ni intambwe barimo kwica nabo bicaga bazi ko ari abahutu barimo kwica ariko ikiruta ikiri mu ibi ngibi n'abatutsi bajyaga mu izo nama batumije nabo barapfaga nabo babicagamo keretse bagiraga nk'imana umusirikare yakugira nk'impuhwe yakureba akabona uri umututsi akaba yagushyira nk'ikijijo ariko wacyana urajya he utashobora kumva pasiwodi y'icyo akubwiye ugakomezamo nawe ukakwiciramo uwagiraga ku kibanza kigiye kuberamo inama wese yarapfaga kiriya bo bagiye bavanira nko mu nzira bafite udusura twiza babona nk'umututsi wenda ukavuga ukagira nubwo babibwira gutya bacukikirajya ukavuga uti wenda bagiye nibo barakira kumye kujyana nabo abo bose barabicaga byo rwose nta banga ryari ririmo ibi byose rero hakaba ari ikiganiro cyatambutse kuri La Voix de Grand Lac
kiza gishimangira ibi byose twifuje kuri radio umwe tugisangiza abakunzi ba radio umwe n'abanyarwanda bose muri rusange bamenye ese n'iki cyabaye muri ya minsi ijana FPR ifata ubutegetsi ko bivugwa ko yanyuze na hose zirangabo za FPR zagiye zirimbagura cyangwa zitsembatsemba abo bahutu bose ndetse n'abatutsi bahabwa bari kumwe nabo barajyanaga ibi byose byaje kugera bigeze za Gitarama hariya bigeze za Rutare hariya bigeze za Gakurazo hariya bayibingirira n'abagumisiriza barabizi neza ibyo bakoze bica barabapadiri b'i Kabgayi iki ni ikimenyetso cyiza cyerekana ko naho basanga abahutu bari kumwe n'abatutsi n'abatutsi barimo naho bafagiraga nuko n'abari abasenyeri bishe harimo n'abatutsi harimo abafurere b'abatutsi kandi bose babiciye hamwe na wa mwana wa Esperance Mukashema imana iguhe kudashira yaramwisangiye mwana wari mu maboko ya Gasabwoya abo bose bari abasirikare bayobowe na Gumisiriza na Ibingira bakaba barishe abapadiri na n'uyu munsi wa none batari babona ubutabera kuko n'uyu munsi none bagihambwe hamwe kandi tubizi neza ko muri Kiliziya Gatolika buri musenyeri agomba guhambwa ubundi muri diyosezi yayoboraga ariko uyu munsi wa none kubera y'amashitani yateye u Rwanda n'uriya Karidinore niba ni Karidinari Kambanda basigaye mwita ni Karidinore kuko niyo ntore mu by'ukuri we niyo nkotanyi nkuru we mwanzi mukuru w'abanyarwanda wihishe mu kanzu ya Karidinari ariko tubizi neza ko ari muri za gahunda za kinini mashine kuko atigeze asabira abasenyeri bagenzi be ubutabera ngo bashyingurwe mu madiyosezi yabo kandi urupfu rwabo abarukoze bakaba bahari banyarwanda banyarwandakazi rero nshuti za radiyo umwe mukurikira iki kiganiro cyatambutse kuri La Voix de Grarac kikaba cyakozwe na bagize ihuriro ry'inyabutatu nyarwanda barangajwe imbere na James Munyandinda murakoze. Ushobora kwibwira abumva radiyo inyabutatu? Yego yego, nitwa Kapiteni Sano Theogene. Sano Theogene, wabaye muzihe battalions za RPA Rwandese Patriotic Army? Nabaye mu battalions zitandukanye, nabaye muri Cyari, mva muri Cyari nza kugenga unit bitaga 5th battalion ariyo bati ya gatanu. Yari yowe nande bato ya gatanu? Yari yobowe na Major Rugambwa. Major Rugambwa ndamuzi, uyu nguyu wari ufite inkovu ku munwa. Nuwo nguyu yavugaga asa nkaho wumva ko nyine yakomeretse no kururimi. Uramuzi neza. Okay, uyu munsi rero kiduhuje kimwe n'abandi officers na men bari hano. Yego. Mu by'ukuri turagira ngo tuganirire abanyarwanda nkuko twe twabiteganyije kandi nkuko umugambi wacu muremure wo gufasha abanyarwanda kumenya ukuri. Murabizi neza yuko impamvu yo kugira ngo ihoro ry'inyabutatu n'abaririmo bose cyane cyane nkatwe twese n'abandi bose b'abasirikare yego tufasha abahutu tugafasha abatutsi tugafasha abatwa kumenya ukuri kugira ngo babone uko baziyunga kuko nta kuri nta bwiyunge bushoboka. Nibyo koko, ibi ngibi ngira ngo twese tubyumva kimwe nako mu byigisha abantu hirya no hino hose murabizi. Yego. So icyo nshaka kuvuga uyu munsi ubushize Perezida Kagame aherutse gutangaza yuko muri 1994 mu ntambara 1994 urayibona yego twarwanye yiswe intambara yari yariswe intambara ngo yo kubohoza u Rwanda yego ngo twaje gusanga binyuranye ni no kurubohoza yego Kagame yavuze neza yuko yabohoye yabohoye u Rwanda avuga neza yuko yahagaritse genocide avuga ko yarokoye abatutsi avuga yuko n'abahutu bagihomeka ari ukubera yuko igihugu cyafashwe ariko ngo iyo bitaba ibyo avuga yuko mu by'ukuri abantu yuko bari gushira iyo atabawe. Ese nibyo muri 1994 uko ubizi muri 5th battalion nta ruhare cyangwa se nta bwicanyi na buto ingabo za RPA zigize zikora muri 1994 nta bwicanyi bwakorewe baba hutu b'abatutsi mutanzigiye zigira mo uruhare mu Rwanda mu by'ukuri
nsubiye inyuma mu byukuri ibyo bintu birababaje biteye n'agahinda kuko iyo bato ya gatanu ya yaje kugengwa igingirwa muri Kigali iza ije kurwanira muri Kigali gufatanya n'abasirikare magana biswe 600 ariko bari barenga 600 twebwe twaragiye ducana bita za Kicukiro turakomeza tugera ahantu bita ku gahoteli kari gahari ka Perezida Habyarimana naho ubwo tuhageze turarwana bikomeye turamanuka tugera ahantu bita za Rwampara tugeze muri Rwampara abaturage baduhungiyemo baza bagira ngo tubatabare mu by'ukuri ntago twabatabaye kuko haje kuza abaturage b'abatutsi n'ab'abahutu bose bari bavanze mbwira umwe mu bo urugambwa yohereje ndamubwira nti abaturage ngabari baraje ubwo bari bakurikiwe n'abandi interahamwe na Sederi ubwo noneho nshaka nge ubwanjye naronga ku muri Rwampara hari umugezi umanuka usa nkuva nko muri Kigali munsi ya Kigali ngerageza kugira ngo turi ukuntu twatabara abaturage harimo abagore bafite abana b'impinja ziri konka harimo abagabo bakuze harimo abakecuru kugeza ubwo Sederi n'interahamwe zabagezeho zimaze kubageraho zirabica zibatemagura tureba noneho ndambaza umwe mu bo twari kumwe ndamubwira nti se birya ni ibiki twabigenza gute arambwira ati bihorere ati kuko nituramuka tubatabaye natwe baramenya aho turi ubwo bishe b'abantu tureba agahinda karanyica bafata umugore abagore babiri bari bafite impinja bamaze kubatemagura n'abagabo bamaze kwicwa ubwo abana b'impinja barazifata bazitamika amabere ya za ntumbi ubwo nge nari aho ngaho bamaze kubatamika ya mabere abana bonka intumbi ubwo nge icyo nakoze nafashe uruhinja rumwe bukiye mu gitondo cya kare mu rukerera mfata uruhinja ndarujyana ngendana narwo bigeze aho umwe mu ntumwa za rugambwa arambwira ati se urakomezanya n'urwo ruhinja kugeza he ubwo baturashe arambwira ati ariko ni iki wabaye iki ubwo nari nzi ko tuzagura na Croix Rouge nkayihereza rwa ruhinja ubwo uruhinja narushyize hasi nsaba Imana ndavuga ni Imana aya maraso ntazambarweho dukomeza mbere ko komeza unuvuga ngo wari washoboye kugobotora uruhinja rwe rwacitse ku icumu muri abo bari bishwe yego ndukwiye noneho ninde waje kubwira ko urwo ruhinja uruvaho uruta urwihorera numwe mu batuyoboraga bari bakoraga mu nzego z'iperereza muri icyo gihe niba IS niba IS umubwiriza yaravuye mu rwego rwa intelligence office yes Okay. Hanyuma se mu byukuri genda haraho bavuga bati harabavuga bati FPR haravuga ngo yarokoye abatutsi mu byukuri wemera yuko FPR yarokoye abatutsi 94 oya ngenda nyuranya n'ibikorwa bya FPR muri icyo gihe impamvu nyuranya nabyo nuko ibikorwa nabonaga biri gukorwa twebwe tutari tugamije kugira ngo turokore abanyarwanda imbaga y'inyabutatu nyarwanda ahubwo twe twari tugamije twe turangari imbere ubutegetsi bwo ngo dufate leta nta kindi kuko byagiye bigaragara aho twagendaga tunyura ni uruhe rugero waha abantu rugaragaza yuko icyari kigamijwe kwari ugufata ubutegetsi nkawe wari kuri tere uri ku ruhande rw'inkotanyi uri mu ngabo uri mbato ya gatanu yari yowe na majoro nde harya majoro rugambwa niki kigaragaza yuko mu by'ukuri
icyari kigamijwe kitari ugutabara abatutsi nkuko Kagame agenda abiririmba agenda abivuga hirya no hino ko yatabaye abatutsi niwe rugero waha abumva Radio Nyabutatu. Urugero nabaha ni ahantu twageze twari muri operasiyo muri Nyamirambo, n'ahantu twageze dusanga abaturage b'abatutsi bari mu nzu imwe iri aho ngaho hano munsi gitaje cy'umugabo bitaga niba ari Matiyasi kiri aho ngaho kuri Petero Rwanda urebana na Brigade ya Nyamirambo. Dusanga abaturage muri icyo gihe bari abatutsi harimo n'abahutu yego, ariko abo baturage noneho twavuye inyuma, hari grupu yavuye inyuma yo muri mu nzego ziperereza bo bahise batwika ya nzu n'abaturage barimo bose baricwa. Urumva ko abaturage bishwe ntago rwose nta mbunda bari bafite, nta kintu na kina kimwe bari bafite, gusa bo bari bizeye ko ari twebwe tugomba kubarokora. None se iyo uvuga ko bateyemo babatemo jibo muri iyo nzu irimo abo baturage baje basaba bagira ngo batabarwe n'inkotanyi bari biganjemo abatutsi nk'uko bivuze, nubwo uvuga ko harimo n'abahutu ego, uribaza yuko bataba bararashe iyo nzu by'impanuka wenda batabigambiriye? Oya oya, kuko bo baraje baza ataruvuga ngo ba ni ikibombe cyaje, bo baje bafite RPG, baza bafite za grenades, bahita bakubita ikizu kizuyemo abaturage. None se icyo kizu bagiye kugikubitamo izo grenade na babanje ku kuko iyo ari umugambi deliberate, cyo cyo deliberate n'uwo umugambi wapanze kugira ngo abantu bicwe, hari uwo kubanza kuhagota, hari uwo kubanza gufunga imiryango, hari uwo kuhagota mwinjire mwese, mwinjire mu nzu yo kujya usigara hanze. Urabyumva? Ese bo babikoze bate aho ngaho? Aho ngaho uko babikoze abaturage bo kubera intambara yari irimo ikomeye cyane, baje bahungiye muri iyo nzu bitegura ko tuza kubarukora kuko baturibaga hafi yabo. Urakoze cyane. Hari ikindi kintu kijya kivugwa cyane ngo muri 1994 hari abantu bavuga ko hari abantu bavuga yuko hapfuye abatutsi gusa ngo nabo bishwe. Ese wowe ni kubyemera 1994 nta bahutu bishwe? Ese niba barishwe uruhare rw'inkotanyi, rwe rwa FPR, rwe rwa RPA, ndetse uruhare rwa bataye wari urimo bataye ya gatanu yeyo na Major Rugambwa, yego, ni uruhe byagenze bitara abo tubigeze bicwa wowe uzi? Mu by'ukuri aho twanyuraga hose n'amabwiriza ya twe twahawe na Rugambwa, hari umwe bita Mutabazi twaranabipfuye, akajya aho yafashe uruhinja akarukubita ku kibambasi rugashwanyuka, avuga ngo ni interahamwe. Noneho ndamubwira nti ese ko turwana n'uwo turwana nawe, wowe urafata n'uruhinja ukarukubita ku nzu? Arampindukirana arambwira ngo cyangwa nawe uri interahamwe. Ndamubwira nti no, ibyo ngibyo ukora bitandukanyije n'amategeko, ntabwo uruhinja rutavuga rudafite innocent ntabwo ugomba kubikora ibyo ngibyo. Ubwo Mutabazi nawe wagira ngo nari mutongereye, tugeze imbere gatoya abakubiswa isasu ry'umutwe abarapfuye, ariko burya iyo uvuga ngo uratabara ntago uba ushinzwe kugenda wica umuturage wica igiti wica isazi. None se ege icyo nagiye nkubaze hano, yego, no kuvuga ngo usibye Mutabazi nguwo, yego, hari abahutu uzi bigeze bicwa cyangwa se rugo wowe wigeze ubibona bibaho ko abahutu bicwa n'inkotanyi muri 1994? Hagati aho ngaho tumaze gufata umujyi wa Kigali, twaje gukora ibyo bita operasiyo. Dukora operasiyo turagenda tugabanywamo amatsinda,
tugendana n'umuyobozi wundi bamwitaga Robert, hanyuma yaho yaje kwitaba Imana, turagenda tujya ahantu bita ku gisozi, tugenda dufite rimuruke zari eshatu, dusangayo abaturage bari aho ngaho ku gisozi, abaturage bose burizwa rimoruke. Bamaze kurizwa rimoruke zari rore zi kontineri bose binjijwe muri izo kontineri. Ubwo izo kontineri zimaze kuzura bahise bakubita urugi, turagenda tujya ahantu muri mu kigo cya Kacyiru, cyari ikigo cya gendarmerie, noneho tubashyira muri sare yari iri aho ngaho. Robert aravuga ati mubashyire muri iyo sare. Ubwo muri iyo sare, isare imwe yaruzuye n'iya kabiri iruzura, noneho barakinga. Bamaze gukinga bamenaho essence, aho bose bari abana b'abanyarwanda bicwaga bicwa ku Kacyiru, bicwa ku Kacyiru mu kigo cya gendarmerie. Okay, hanyuma bashyizwemo bazanywe n'amakamyo arapakurura babinjizamo, yego essence, yego barabatwika, yego bose barapfa, bose barapfa. Ni ishyano, birabaje. Hanyuma yego ikindi kintu, urumva barabatwitse na essence, ariko nyuma yo kubatwika byagenze bite imirambo yabo? Kuko na abantu benshi birumvikana bari benshi cyane barashiririye inzu, ntago ibyo bisare ntago byongeye gukingurwa. Hanyuma yaho ubwo twakomeje tujya mu bindi icyakurikiye mu gukingura iyo nzu, kuko twarahavuye dusiga inzu yose ifashe umuriro n'indi ifashe umuriro, ariko bayimenye essence. Ubwo nyine ayo mavu aho yaje kumenwa sinakubeye. Urakoze cyane muvandimwe Captain Sano Theogene, yego wahoze mu 5th battalion ya RPA, yego Rwandese Patriotic Army. Ngira ngo reka tuganireho n'uwo muvandimwe wundi ukuri iruhande, wakwibwira abumva radio Nyabutatu. Murakoze. Banyita Nkuranga Gaston, Lieutenant Nkuranga Gaston. Nkuranga Gaston, muraho. Muraho neza, murakomeye. Nkuranga Gaston, mu by'ukuri murabona ko icyo tuneje hano ni ukugira ngo dufashe abanyarwanda kumenya ukuri, tuvuge ibyo tuzi, ibyo twahagazeho, ibyo twabonye, kugira ngo abanyarwanda barusheho kumenya ukuri ku byabayeho, kubera yuko tuzi neza yuko leta ya FPR, leta ya Kagame yitandukanyije n'icyitwa ukuri, idashobora kwemera yuko abanyarwanda bamenya ukuri, kuko amakuba yose yagwiriye u Rwanda yagizemo uruhare, yaba Kagame ubwe, yaba na FPR. Ni mu rwego rero uko tene hano twese, yego ndabona dufitemo n'abasivili bangahe, ariko abenshi ubona ko turi abasirikare, ubona ko hafi ya twese twari abasirikare b'inkotanyi. Ikintu gikomeye hano tugomba gufasha abanyarwanda nk'umugana dushobora kubaha ni ukubaha amakuru y'ibyo tuzi bitandukanye. Ndabizi ko ari byinshi cyane, ntabwo dushobora kwivuga umunsi ngo tubirangize, ntabwo byashoboka. Nkuranga, ikintu cyatuzinduye uyu munsi ni ukugira ngo dufashe abanyarwanda kumenya uko byagenze muri 1994. Bivugwa yuko muri 1994 Kagame avuga ko habaye ubwicanyi bwibasiye Abatutsi, genocide, sino ubwicanyi bya genocide yibasiye Abatutsi. Urabizi neza yuko muri 1994 iriya ntambara yabaye nyuma y'iraswa y'indege ya Perezida Habyarimana. Uzi yuko batani zitandukanye zintervenize zarwanye, sindi bisubiremo, uraza kutubwira ibyawe ubwawe uko ubizi ko wabibonye. None Nkuranga, mu gutangira wari muyihe battalion? Nabanje kuba mu 101, nyuma nza kuyivamo njya kugenga battalion bita Oscar. Yari iyobowe na Major Kazura. Iyo battalion yabanje kugengerwa muri Murambi, ega aho bita kwa Gatete, iza kuvayo igere Butare yitwa Oscar. Nyuma
siwo wa yari we Major Kazura yaje kujya kwiga asimburwa na Major Katabarwa ubwo nibwo bahise bayihindura n'izina iba 89th Battalion 89th Battalion okay rakoze cyane harya 101 ubwo yayoborwaga nande 101 icyo gihe yari yamuhire yari yamuhire ndabyibuka ko ndibuka ko muhire yasimbuye ni wasimbuye Kayitare harya niko biri ni wasimbuye Kayitare ege yicwaga ege yarogwaga yapaga avuye ku murindi kwa Kagame ndabyibuka okay hanyuma icyo tugira ngo wenda mfashe umva radinya utatu mu byukuri no kwabwira akari morori tuvuga akari morori tuvuga ibyo twahagaze ibyo twabonye n'imboni zacu urumva so icyo nshaka kubaza hano Kagame yavuga ko ingabo za FPL zitigeze zigira uruhare mu icwa ry'abatutsi ahubwo zagize uruhare mu ibohoza ry'abatutsi ku buryo ubu Kagame rwose isi yose n'abatamuzi bose bibaza yuko ari we warokoye abatutsi ibyo bintu wowe ni kubyemera ntabwo nemeranya nawe kuko mu guhaguruka ubwo twavaga inyuma muri zone zari Tampo Kagame ubwo yatangaje ko ahagurutse kandi kumuhagarara imbere ariwe bari buhangane ni ukuvuga ko atarahagurutse gutabara ahubwo we yashaka kujya i Kigali ku ntebe yari Habyarimana yamaze guhitana That's good. Okay. Now, ikindi ikindi bivugwa yuko mu ntera hamwe za MLND zagize uruhare mu kwica abatutsi muri 94 bivuga ko harimo ingabo za FPL. Ntabwo ari ukubeshya. Ntabwo ari ukubeshya. Gusa hari special battalion yaje kuza i Kigali mu gihe cy'imishyikirano murayizi bayitaga Rukaga third battalion yabasuke 600 yari yobowe na Kayonga yego iyo battalion yakoraga ibishoboka byose ikadeprowinga udukundi tujya gukorana n'interahamwe kugira ngo igikorwa interahamwe zifitemo intege nke ahubwo kigira imbaraga aba genocide itangizwe ku mugaragaro. Ni ukuvuga ngo ubwicanyi genocide yakorewe abatutsi igira ubukana. Igira imbaraga. None se ni nk'ibihe bikorwa mwaba muzi byaba byarakozwe ese wazana kuduha ingero z'abantu bamwe wabuzi bari mu ngabo z'inkotanyi bagiye gufatanya n'interahamwe kwica abatutsi. Mbo kubera ko batariyane zabaga zitandukanye ariko nk'umusirikare nka ofisa hari amakuru twabaga twagiraga yatugeragaho briefing zatangwaga twarazimenyaga ikindi ni uko muri izo battalion muri Rukaga battalion third battalion hapangwagamo abatwara imodoka abashoferi bakajya gutwara imodoka zikajya mu byaro gufasha interahamwe bamwe bakabakura mu mugi zubapakiye zubajyana mu byaro kujya rongerijwe komeza zikabakura mu mugi zikabajyana mu byaro aho bavugaga ko wenda abatutsi bihagazeho batabasha kwicwa cyane noneho izo modoka zikajyana zigatwara abasirikare zigatwara interahamwe bakagenda bakicaye abantu izo modoka zitwawe n'inkotanyi n'abasirikare bavuye boherejwe na Kagame kujya gufasha interahamwe kwica abatutsi none se wadu urugero rw'amazina nibura angahe yabo bantu n'amayuniti babagamo uduhanye nibura nk'amazina nkangahe yabo bantu nayabaha wowe na nk'amazina atatu amazina angahe ayo waba uzi yose wayibuka ndayibuka harimo private Nyirindekwe yabaga muye batayo harya yabaga mu moderita aha hakabamo private Kabukuri Yohani yabaga mu yabaga muri Arufa ego abarimo n'uwitwa Kaprari Mutangana yabaga muri Yanki na Sergeant Gatete nawe yabaga muri Yanki bari benshi gusa abona nshobora kuba nibuka nawe hanyuma mu by'ukuri binagahoma munwa birababaje kubera yuko kugeza ubu ngubu bizwi neza ko
Kagame ntajya yemera no kuvuga yuko interahamwe zaba zaba ntiyemera no kuvuga ko interahamwe gusa ahubwo yemera ko ari abahutu bose bavuga ko ari abahutu bose bishe abatutsi ni ukuvuga ngo ari naho aherukiye no kuvuga ejo bundi yuko abahutu bose bagomba kuzajya basaba abatutsi imbabazi ni ukuvuga ngo umuhuti umuhutu ugitwitwe na nyina agomba kuvuka afite icyaha cy'uko interahamwe zari mu mutwe wa MLND yuko zishe abatutsi akagisabira imbabazi ibyo ngibyo sagahoma munwa umuntu wabyumva mute ibyo bintu birababaje birababaje biteye n'agahinda kuba umwana tazi nuko izuba ryarashe agomba gusaba imbabazi z'ibyo atazi n'agahinda kababaje cyane ahubwo biriya ni umugambi Kagame afite wo gutegura genocide yindi iyo yatangije muri 1994 none se wenda dusubira inyuma gake iki kintu cya president Kagame kuba agaragaza yuko ari warokoye abatutsi agaragaza ko nta bahutu bigeze bicwa aba 1994 iki kintu wakivugaho iki ese wowe mu unity wari urimo uvuze ko waga muri 89 Battalion nyuma yuko wabaye muri 101 Battalion ukaza no kuba no muri Oscar Battalion cyangwa Oscar Mobile Force ushobora gufasha abanyarwanda kubahamiriza yuko nta bahutu bigeze bicwa muri 1994 cyangwa se niba hari abuzi bishwe ushobora gufasha abanyarwanda kumenya uko byagenze abahutu bishwe bo ni benshi cyane ndatanga urugero kuko ubwo mva mu 89 si baje kugira ko akantu baramfunga bamfungira muri gereza ya Gitarama iyo gereza ya Gitarama niho nshobora gutanga ubuhamya bw'abantu bishwe ahakana ko abo bantu batishwe hari Battalion yanyuze i Kabgayi ihica abantu batagira ingano nyuma muri uko guhakana ko nta bwicanyi FPR yigeze ikora yaje kuza kudufata yashyizeho itegeko rifata abasirikare bose bafunze kugira ngo hari imiryango itagiraho ibogamiye ishaka gukurikirana ngo imenye ukuri noneho afata ibyemezo byo kuza gufata abasirikare kuko abashyiramo ibitekerezo byashaka atubwira ko dufata imifuka bakaza kujya kutwereka umurima dukuramo ibijumba icyo gihe muri FPR hari hamaze kuba inzara mu gisirikare kubera ko abatangaga inkunga bari bamaze gutahuka harimo inzara batubwiye ibijumba turishima tuti tugiye kurya ibijumba byageze nijoro nk'isambiri z'ijoro bazana ikamyo bazana ikamyo bati mwese musohoke buri muntu afite umufuka dufata imifuka iriya y'ubude y'ikirijana tugenda tuzi ko tugiye n'amasuka tugiye gukura ibijumba batujyana ikabwayi batugejeje ikabwayi byahise biba itegeko byahise biba itegeko ko dufata ya mirambo tugapakira mu mifuka iyo mirambo y'abantu bishwe na FPR dupakira mu mifuka dupakira mu mifuka iyo mirambo imirambo dushyira mu modoka turayizana tuyigeza muri gereza ya Gitarama muri mu kigo cya gisirikare cya Gitarama aho uwo munsi bari biriwe baducukuza tutazi icyo ducukurira ya mifuka twayipakururiye muri bya byobo twacukuye bazana esanse baratwika aho rero niho nshobora guhamiriza ko FPR nayo yakoze ubwicanyi bw'indengakamere ku bahutu ikindi hari urundi rugero waba ufite rutari urwo ngurwo tuvuge wenda kuko urabizi nanjye nari umusirikare urabizi icyo gihe turaziranye urabibona so ikintu mvuga nta manama waba uzi yarigeze ahamagaza ahantu hose mwagiye munyura n'ibiki byose ahamagaza ahantu kuza manama bakakorerwa ibyamfura mbi mu gihe cy'intambara cyane nyuma y'intambara ikirangira amanama yarabaye cyane cyane rwose ku buryo nk'ahantu muri komine Murambi
ahantu bita hanyuma gihe ho gato ariko ni ahantu hazwi cyane bafashe abaturage badeploying abasirikare ku misozi abaturage barabwira ngo nibaze bajye mu nama babwira uko bagomba gusubira mu bintu byabo kuko interahamwe bazitsimbuye zagiye abantu bari kusanya bajya mu nama ariko imbunda zari zashinzwe ku misozi imitutu yazo yacuritswe muri izo nkambi z'abantu bararaswa baricwa aho hagombaga kuba inama hagombaga kuba inama ntagagace ukibuka neza agace ni hafi y'ahantu bita mu Rukoyoyo abantu batumijwe se muri iyo nama bari bantu ki bari abahutu bari abatutsi bari bavanze abantu bari bavanze nge ndatanga ubuhamya nk'uwari umusirikare ariko nyuma muri ejo bundi muri hashyizweho uburyo bwa gacaca bwo gucira abantu imanza no kugira ngo bavuga babwizanye ukuri abantu bari muri iyo nkambi bashoboye gucika ku icumu barabisobanuye ko hari n'umugore umwe wavuze ati ngewe rwose ntimunyice ndi umututsi mwene wanyu uwo mugore bahise baramubwiye ngo nahagurukiye n'umuryango we bagira ngo uwo muryango bagiye kurokora ariko uwo mugore baravuze bati niwe tugiye guheraho uwo mugore yicanywe n'abana be bose w'umututsikazi birababaje cyane hanyuma nanone reka tuvuge ubwo turi muri 1994 hari iyindi case iyindi ka cyangwa se iyindi incident uzi yigeze kubaho muri battalion wari wabagamo yaba ukiri mu 101 yaba ukiri muri Oscar yaba uri muri muri iriya battalion waje kubamo nyuma ya 89 battalion ni harindi ka ese ikindi iyo abahutu bicwaga wenda nkubaze iyo abahutu bicwaga muri 1994 bicwa n'inkotanyi babahoraga iki babicaga bavuga iki iki nagira ngo kibe very clear babahoraga ko ari abahutu cyangwa babahoraga yuko babahoraga iki muri make nicyo yango cyo babahoraga ni ukubarenganya kuko kuba umuhutu ntabwo ari icyaha cyangwa se nta n'umuhutu ariwe wigize umuhutu ikibazo gusa cyari kiriho nuko bavugaga ngo uwo bareba wese yabaga ari interahamwe cyangwa se afite isano n'interahamwe wese yagombaga gupfa bivuze ko buri muhutu wese image yari iriho n'amabwiriza yari ariho yo kwica abahutu amabwiriza ya Kagame nuko abahutu bicwaga bitwa ko ari interahamwe bose ikindi tutagomba kwibagirwa ko wumva n'abatutsi bicirwagamo babaga batumije muri iyo nama abahutu bicirwagamo n'abatutsi bakicwa abatutsi bo babiciraga iki ko Kagame avuga ko aribo yabaga yatabaye urupfu rw'abatutsi urabona mu myaka mbere ya 1990 mbere ya 1990 kugeza muri za mirongo mu myaka 30 yari ishize ni ukuvuga ngo abahutu n'abatutsi bari babanye neza nta kibazo bari bafitanye barasabiranaga bahanaga inka mbese muri make wari umuryango umwe abahutu n'abatutsi bari umuntu umwe ubwo ni ukuvuga ngo abahutu bari barashatse mu batutsi abatutsi barashyingiwe mu bahutu ni ukuvuga ngo umuhutu umututsi washatse mu bahutu nawe yagenderaga mu gikundi cy'abahutu wenda n'ikindi kintu utakwibagiza nanjye ubwanjye nzi ni uko byabaga byakorwaga mu buryo kugira ngo kuko Kagame ntabwo yigeze yizera na rimwe abatutsi bari imbere mu gihugu ari nayo mpamvu no gupfa kwabo yica amazina ya Arusha bitigeze bimutera impungenge kubera yuko ntiyari abitayeho ni ukuvuga ngo muribuka neza ko no mu ishyamba abasore bavaga mu Rwanda b'abatutsi benshi bakwitwaga ubufuni bitwa ko ari ibyica icyo niko kantu ka mbere kakwereka yuko Kagame atigeze yizera abatutsi bari mu gihugu imbere ari nayo mpamvu
yanabujijwe no kurasa indege Habyarimana nkuko twabisobanuye ubushize twe tubizi neza urumva bamwereka yuko nayirasa akamwica kubera kubera umwuka mubi w'amoko wari umaze kuyibwa mu gihugu muri iyo ntambara y'imyaka ine bambwiye ko abatutsi bazicwa akanga kayirasa kuko yari azi yuko icyo yarashaga bwari ubutegetsi amaraso y'abatutsi we yabona nk'ay'amatungo ntacyo yari amubwiye ariyo mpamvu hano twaje komeje tubiganiraho neza yuko ntaho na rimwe Kagame yigeze ahaguruka ngo atabara abatutsi mu 1994 ahubwo yarwanaga no kwisubiza kwigaruriza imisozi n'uduce no kujya gufata igihugu cyose agere ku butegetsi twayavuze neza n'uburyo n'uburyo iyo ingabo zanyoroshaga ku gasozi hakurya mwanyoroheje muri hano mu kabande mugenda abatutsi bateraga induru baborogamo barimo kwicwa n'interahamwe ariko ntabe hagira uwatandukira ngo ave murongo na misiyo yo kujya kurwana na n'inzirabwoba za Habyarimana ngo ahonoke baricwaga n'abasikari kunyura bakigendera abaturage babagwa iyo ni evidence ya mbere za ko nta gutabara kugeze kubaho nta gutabara kwabaye so now icya kabiri icyo nshaka kuvuga hano nuko abatutsi bishwe n'interahamwe hamwe n'abasirikare ba FPR nkuko hano twabibonye mu buhamya mutanze natwe ubwacu twiziye bamwe urumva bazira ko ari abatutsi ariko Kagame we ku ruhande rwe yabikoze nk'iturufu kugira ngo agaragaze amahanga ko abatutsi bapfuye ari benshi nawe yagizemo uruhare mu kubica kugira ngo hapfe benshi cyane azabona uko yabyita ko ari genocide urabibona ariko kuri kuratinda ntabwo guhera ibyo murabizi now ikintu nshaka kuvuga no niki rero abahutu bishwe na FPR muri 1994 mu ngabo za RPA ingabo twese twarimo ko turi hano urumva usigiye mwana b'abasivili bo turi kumwe n'abana abo baza kugira ibyo batubwira abahutu usibye kubita ko ari interahamwe n'abatutsi bishwaga bitwa ko ari inyenzi urabibona ariko icyo dushaka kugira cyumvikana no kumva dinya butatu abatutsi nubwo bitwaga inyenzi n'interahamwe zibita ngo ni inyenzi ariko zabishe zibaza ko ari abatutsi nuvuga ngo bazize uko bavutse urabyumva abahutu nubwo bicwaga bishwe na FPR muri 1994 no muri ibu hamwe turimo gutanga nona bitwaga interahamwe ariko the actual fact nuko bari abahutu nuko bavutse ari abahutu ni ukuvuga ngo bazize uko bavutse iki kintu ndagira jye ku bwanjye personal jyewe niko nkurikije ibyakoze ku bahutu n'ibyakoze ku batutsi icyo gihe ndemeza yuko ariyo mpamvu yatumye na byo ni bagabo abumvira dinya butatu bakaba bakwibaza bati se ko unitari imwe ariko abantu bakaba batandukanye abayobozi babaye benshi iyo unity yari imwe ariko iyoborwa n'abantu mu bihe bitandukanye abantu babiri mu bihe bitandukanye John Bagabo niwe wabanjije kuyobora hagati ya 1991 na 1990 Dodo aza kuyobora muri 1991 bishyira muri 1992 icyo gihe Bagabo yiyoboye ari abasirikare 600 ariyo bitaga unity cyangwa se batayo Dodo ayiyobora ari abasirikare hagati y'igihumbi na 500 n'igihumbi 300 kuko icyo gihe habayeho kugenga ama unity kuko hari cyategurwaga yego ya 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 narakoze cyane narakoze cyane muvandimwe Kajama Juma ikintu nshaka kuvuga nk'uko nyine wumvise na bagenzi bawe babikomojeho turashaka kugira ngo dufashe abanyarwanda kumenya ukuri ku bibazo bitandukanye byaguye igihugu cyacu amakuba cyane cyane hano turi banda kuri banze kuri 1994 niki wabwira abanyarwanda bakunze kwibaza ngo nta ruhare FPR yigeze igira mu bwicanyi bwakorewe abatutsi 1994 niki wabwira icyo nabwira abanyarwanda ni ukuvuga iyo unity nabayemo yayobowe n'abayobozi batandukanye yari diporowinze mu Karange Miyove nkaba narabaga mu company bitaga D company
yari yobowe n'uwo bita Lieutenant Kagina. Ubwo hagati ya muri 1992 na 1993 hari ibice twari dufite twari twarafashe, hari ibyitwaga amahame ya RPF. Ayo mahame yasabwaga kugira ngo asansabirizwe no mu baturage bamenye umugambi wa RPF cyangwa se CPR irwanira ikigamije, bityo haraho bitaga ba peace. Bajyaga mu giturage bakagenda bigisha abaturage amahame ya FPR. Impamvu yari iyi nuko cyane cyane nk'abantu bo muri icyo gice twarimo baranywaga bagasinda bagasinda banyoye ibigage babyitaga ngo ni imirambo icyo gihe, bawitaga umuramba. Basinda akirahira ati ubutegetsi n'ubwacu ndagatora mama. Ugasanga uwo muntu ubwo mu mahame mu byo twigishaga twababwiraga tuti wowe uranywa ugasinda, wamara kunywa ugasinda ngo ubutegetsi n'ubwanyu uragatora mama, dore nta nkwe tugira mu birenge ntuheruka gufura, niba ubwo butegetsi ari ubwanyu bukumariye iki? Ibyo twabikoraga tugamije kugira ngo tubireherezeho, bityo bajye yininge umugambi wa FPR, kabone ko mu bigaragara ko umugambi wa FPR wari mwiza ariko hari ikindi bikinze inyuma. Hari ikindi bikinze inyuma. Nuko uko kwigisha kubaho hakabaho n'amanama, tugahamagaza abaturage tugakora amanama tubigisha imigambi ya RPF, RPF cyari cyo n'ikirwanira ikigamije. Muri uko gukora amanama kuyahamagaza tubabwira ko tubije kabone ku migambi bari bamaze kuyumva, bamwe banayishimira, hari n'abana b'abasore barimo kuva mu giturage baza bajoininga igisirikare cyacu, harimo abakiga, harimo abakiga abanyaruhengeri iki byose abahutu abatwa abatutsi, imigambi bayikunze cyane. Nuko tugezeho n'uri dukoresha amanama rusange muri ibyo bice twarimo, twabahamagaza mu manama, bamwe tukabahonda udufuni kwabacagamo amakipe, bamwe bakajyanwa kwabo, abandi bakajyanwa kwabo, bamwe bakajya ngo bagiye gukorera inama ukwabo bagahondwa udufuni, abandi bakaraswa. Nk'urugero natangamo urugero aho bita muri Gishoro. Natangamo urugero muri Gishoro. Nkatangamo urugero aho bita mu Miyove. Nkatangamo urugero muri stade ya Byumba. Muri stade ya Byumba. Yes. Okay, muri stade ya Byumba abantu benshi bajya bavuga ariko nyirango bavuga ko nyine habereye ubwicanyi hica abahutu benshi, ariko ntabwo hari havayo umuntu ngo abitangire ubuhamya nk'umuntu hari uhari. Wowe byagenze bite, wabwira uko byagenze, wafasha umva dinya butatu uko byagenze ko hano tujya abanyarwanda bamenya ko ari murori bwo kujya apfunyikirwa amazi na leta FPR. Uko byagenze ni byinshi cyane, nababwiye ukuntu twigishaga abantu, nababwiye ukuntu twigishaga abaturage abumva radiyo Nyabutatu. Twigishaga abantu amahame ya RPF, hari no kundi kuntu rero nanone kwajyaga dufata abaturage tubabwira ngo tugiye kubagarura inyuma tubajyane ahantu hatari imirwano. Ibyo bikaba bigaragara, ibyo abaturage bakabyitabira cyane bakabyumva neza. Nk'abo twajyanye muri stade y'Ibyumba, twabajyanyemo tubabwira ngo ni ukubagarura inyuma kubahungisha imirwano. Abandi no kubahungisha kubahungisha imirwano, abandi tubabwira ngo ni inama, kuko twababwiraga ibintu bitandukanye. Nuko bagejejwe muri stade, ubwo ibyo bintu twabibigishaga abaturage bamwe binjira muri stade, ariko n'abasirikare babanje kuzenguruka stade. Yego. Ubwo bamaze kugiramo habayemo kujya kubegeranya ngo bagiye gukoreshwa inama. Bagiye gukoreshwa inama n'impamvu no gusobanurirwa impamvu bazanywaho, bose bahuriyeho kugira ngo bayumve kimwe. Barangije igihe bagitegereje undi muyobozi ari babwira amabwiriza, batangira kubanyanyagizamo amasasi n'amakompora.
Okay, muri stade ya Byumba. Muri stade ya. Ariko muri stade ya Byumba kwa abantu nyine babaga bahunga babasubiza inyuma n'iki? Aba bantu babagara bahutu gusa. Iyo byabaga bigeze iyo byabaga bigeze muri stade habagamo gutoranya bamwe bakajyanwa kwabo bandi bakajyanwa kwabo. Habagamo gutoranya bamwe bakajyanwa kwabo bandi bagasiga abandi bagasigara kwabo. Ubwo barangiza basigaye bakicwa ariko byari binaguye no gutoranya umuhutu n'umututsi. Okay. Byari bigoye kandi biranagoye koko. Birumvikana kuko abantu bari bamaze imyaka myinshi babana, ibyo birumvikana byo biteye agahinda niko umuntu yavuga mu by'ukuri. None se ugeranyije uko amaso yaguhaga, uko amaso yaguhaga stade ya Byumba bashaka kuba barayicemo nk'abantu bangana iki bamaruga manama gutyo hagati y'ibihumbi bitandatu na bine gutyo na bine. Ubwo ni ubuhamya bwo muri Byumba natangaga, hari n'ubundi rero natangaga aho twaciye muri Remera y'abaforongo. Sinzi niba hari umuntu uzi muri Remera y'abaforongo aho twaciyeyo. Ego, Remera y'abaforongo iragana he? Remera y'abaforongo iri hano, ni ukuvuga ngo iri hagati ya Ntuza, iri hagati ya Ruhengeri na Byumba. Gena sinyize nangize ngo nangiye kwitinya ni ya Kigali ngakomeza. Hakabaho na none naho bita muri komini Mbogo. Komini Mbogo naho twarahaciye. Komini Mbogo. Remera y'abaforongo byagenze bite? Remera y'abaforongo naho ni nkuko twahamagaraga abantu tukabakoresha amanama, tukababwira ngo tugiye kubakoresha amanama, tubabwira uburyo bagomba kwirinda ibisasu n'uburyo bagomba kwirinda intambara n'uburyo babonye umwanzi kuba bakwihutira kutumenyesha natwe kugira ngo tubafashe kuba twabahungisha tubagarura inyuma. Niki yo nama muri make yabaga igamije yabwirwaga abaturage ko ari kigamije no kubereka amahame ya FPR. Naho twakoreshaga amanama gutyo twarangiza ubwo muri icyo gihe no gukoresha amanama, inama yarangira umuyobozi w'inama avuyemo kuko babagara abasirikare bayoboye inama cyane cyane ba PC yamara kuhava bakaruhamo amakompora amasasu abaturage bagacanganyikirwa harimo n'abapfaga kubera gukandagirana. Yego. Remera y'abaforongo ubwo nabo bahamagaye mu nama? Nabo bahamagarwaga mu nama. Wamenya abishwe icyo gihe bari abahutu gusa cyangwa se bari abatutsi cyangwa se hari higanjemo ubuhe bwoko? Remera y'abaforongo hari higanje y'abatutsi. Hari higanje y'abatutsi mu Remera y'abaforongo niyo wakurikirana ukabaza, hari higanje y'abatutsi nibo bishwe na FPR. Ariko ubututsi mvuga nuko bamwe barabibyivugiraga. Twebwe turi abatutsi. Mwitwica turi abatutsi. Ni uvuga ngo waramaze kumenyera yuko FPR ari yo kwica abahutu. Okay. Ahandi naho bita kuri Etotumba. Etotumba. Mbere yo kujya kuri Etotumba hari Remera y'abaforongo ivuyeho noneho komine Mbogo. Komine Mbogo byagenze bite? Komine Mbogo icyo gihe yitwaga igihe gihe bazitaga ngo ni komine Mbogo. Twagendaga mu giturage nanone tugenda duhamagara abaturage ngo nibave ku misozi aho bari tubahe ubuhungiro ahantu hasi mu kibaya ahantu mu gasenta ka Mbogo hasi uko Mbogo iri hejuru ku musozi. Ego, n'abaturage niho bari batuye tubamanura hasi mu giturage ariho tubegeraniriza tubwira ngo naho nitwabasha kubarindira umutekano kuruta uko umuntu yaba ariwe n'undi ariwe kabone ko bari batuye banatatanye. Yes. Nanone tubageje mu gasenta ka Mbogo. Tubakuye ku makomini hejuru, tubakuye kuri komini hejuru ya Mbogo. Bamwe tubajyana mu mazu y'uturere. Ega, tugenda dushyiramo udukipe tukanagamo za grenade. Abandi nanone tubajyana mu ahakari agasenta ka komini Mbogo. Tugenda dushyira nanone mu mazu. Abandi bakaboha kandoyi tukabajyana mbese twagendaga tubicira mu buryo butandukanye. Tugashyira mu nzu tugakinga. Muri make mu by'ukuri biteye agahinda. Ndibaza ko umuntu wese wumva aya makuru arababaje, amakuru ateye agahinda. Abose ni abavandimwe bacu twicaga, abose ni abatutsi, ni abahutu,
bicwaga kandi bose baziraga uko bavutse. Ahubwo hari icyo uvuze hano. Remera abaforo ngo mu bapfuye abenshi hari higanjemo Abatutsi. Banivugira ko bavuga ati mwitwica mwitwica turi Abatutsi mwe, kuko kubera ko bari bazi ko inkotanyi zica Abahutu gusa zitica Abatutsi. So icyo nshaka kuvuga hano muri Mbogo, muri komini Mbogo hano ni bantu ki bari biganjemo? Hari higanjemo Abahutu, hari higanjemo Abatutsi? Byari bimeze bite? Komini Mbogo hari higanjemo cyane Abahutu. Hari higanjemo Abahutu. Habonetsemo Abatutsi naho? Barimo bake. Barimo bake. Mwavuguye n'iki ko ari Abatutsi? Bo barabitubwiraga. Bavuga ati mutubabarire twe ntago turi Abahutu. Mutubare kwego ntago turi Abahutu. Nagahoma munwa n'ishyano. Now, icyo nshaka kuvuga hano wa hari ubuhamya bundi warukomojeho bwabereye Tumba. Tumba, ariko mbere yuko tujya Tumba, iyi komini Mbogo iri muyihe district? Aha komini Mbogo ni muyihe district? Yari ya Byumba icyo gihe. Yari ya Byumba. Ah, okay. Hanyuma Tumba? Tumba. Tumba nayo ni ukuvuga ngo byose ni ibice bimwe byo muri Byumba. Ni ibice bimwe byo muri Byumba. Okay, muri Tumba byagenze bite? Ubwo Itumba hari ikigo cy'amashuri. Itumba aho ngaho hari ikigo cy'amashuri, ariko ikigo cy'amashuri kikaba cyari gituwe ahantu mu gasente hatuwe cyane. Yego. Aho naho twahakoresheje inama abaturage turabazamura tujya kubakoresha inama kunuza ku kigo cy'ishuri cyantuza. Cya Tumba bahitaga ngo ni Etotumba. Etotumba. Okay. Aho hantu nuko agiye tubakoreshereza inama naho naho tuhicira abantu benshi cyane. Birabaje. Hapfuye abantu baguye. Bobi yemeza ko hano hari ikintu tugomba kumenya. Hari abantu b'Abatutsi benshi cyane bishwe na FPR. Nko ku mwagiye mitanga uhamya mwese, nubwo jyewe byinshi ndabizi, murabizi ko twari kumwe nubwo twari mu bice bitandukanye by'igihugu. Ariko hano turabwira abatabizi, turabwira abatabizi b'abaturage bashobora kuba bumva radio Inyabutatu, baba bari mu gihugu imbere n'ahandi hose ku isi. Ahubwo ikintu nshaka kuvuga, ni byiza ko ntago byoroshye kuyo tuvuga imibare, ntago bishoboka kuko imibare n'uwaba yarabaraga ntago yagera ku mibare nyayo. Ahubwo ikintu nshaka kuvuga hano za Tumba mu baturage bahicuye icyo gihe bari biganjemo ubuhe bwoko? Bari Abahutu, bari Abatutsi? Biragoye kugira ngo umuntu asobanure ubwoko bwari buhari, kuko nkari nk'ibyo twamenyaga ari abantu babyivugiye. Ego. Ariko rero hari nk'abo harabo twicaga batavuze, kandi kutavuga batahawe umwanya wo kuvuga. Ariko hari naho batabaje bati mwitwica ntago turi Abahutu. Hari abatabazaga bati mwitwica ntabwo mwitwica twebwe turi Abahutu, kuko hari n'uwigeze no kutwibwirira ati ati mube muretse kunyica. Mube muretse kunyica, ndabizi muri Inyenzi, nta n'imbabazi mugira. Ati mbatabarize. Abandi baramureka ati ngaho tabaze. Atera induru baturarangije. Ati sinari narangiza. Ati ngaho komeza utere induru utabazi, niba wumva hari aho uri bubone ubutabazi. Naho impamvu bo bamureka ngo atere induru, barabizi ko igihugu cyafashwe. Ariko undi azi ngo igihugu nticyari cyafatwa, wenda abasirikare ba Habyarimana bari hafi aho ngaho. Atera induru umugabo yishwe n'induru no kubura gitabara, nuko baturarangije yikubita hasi arapfa. Nishyano. Birabaje. Hanyuma birumvikana. Aho ni muri za Byumba. Hari utundi duce waba uzitwa igihugu, wenda mwanyuzemo muri batalioni yanyu, aho mwagiye munyura, two twatanga uhamya ko watanga uhamya kugira ngo wenda tujye ku kindi cyiciro. Ubundi buhamya natanga cyane ni nk'uko mwabaga muri nk'abasirikare, mwakundaga kuganira buri muntu aho yagiye anyura. Intambara mwahuye nayo, aho mutahuye nayo, aho yaboroheye yabakomereye, bityo mukaganira.
hakaba hari abasirikare twaganiriye cyane bambwiye nanone ibyo bakoze aho bita iryamanyoni muri yari icyo gihe ari Kibungo ko iryamanyoni icyo gihe wari umurenge kuntu bakoresheje inama y'abaturage bakabakubita utufuni cyane bo babahura yuko ari abahutu kabone kuko umusirikare we byari binamunejeje cyane anambwe anabyishimiye okay we anambwira ati ati nubwo abanubwo abatutsi bapfuye atari ati n'abahutu barapfuye hanyuma ndumva Bizimana hano watubwiye ko wari Kibungo none muri 94 Bizimana Yohani hano ajya ngo mvuga inyo utatu bumve yuko Bizimana Yohani ari umusivili ntago ari umusirikare ndabeshya harugo geze ba umusirikare oya ntago nigeze mba umusirikare okay ikintu tuvuga rero ibyo abasirikare bavuze wowe bumvise ko batanga ubuhamya wowe niki wahamiriza abanyarwanda niki wabonye muri 94 kidasanzwe niki wabonye hari ubwo abahutu bigeze bicwa bazira ko ari abahutu hari ubwo abahutu bigeze bamazo manama na FPL aho iwanyu hariya na hagana he muri Kibungo ahitwaga muri commune Kigarama icyo natanga ubuhamya na hantu bitaga muri segiteri ya Kabare hari agace bitaga Kamarashavu haguye abantu benshi cyane ni ukuvuga ngo hari abantu bari barahunze amasasu bagenda ariko abantu benshi cyane bahaguye icyo nshaka kuvuga hano bahaguye bishwe n'inkotanyi zabisha hanyuma mu kubica ibyo abavandimwe tukabanaga mu gisirikare bavuze hari icyo wowe bigeze bageraho muri Kibungo watangaho urugero wa icyo wasobanura abumva ari Nyabutatu unona icyo natangaho urugero ni ukuvuga ko ayo manama koko aba bagabo bavuze niko babigenzaga naho Kamarashavu bahamagaye abantu ngo nibaze mu manama ndetse abantu bamwe batangira kubitinya haza bake babonye ari bake barababwira bati mugende musubireyo mubwire bene wanyu yuko ari nta kibazo gihari yuko bazaza tukababagira iyi mvubu n'icyana cyayo tukabaha n'umunyu abaturage bamaze kubyumva baragenda batanga ayo makuru babwira abantu ati kandi mubwire abantu nazagire n'umwana usigara timuza n'imiryango yanyu yose ubwo ngubwo abantu barabwiranye umuntu n'umugore n'umugabo n'abana baraza babashyira ku kibuga aho ngaho Kamarashavu bamaze guterana neza barababwira ati ubu rero tugiye kubaha ya mvubu na cyana cyayo ese mbere yo gukomeza bivuze ko bisobanuye ko bari bafite inzara nyinshi ku buryo bashidukiye imvubu bose ni ukuvuga kubera iminsi bari bamaze mu mashyamba bari bumvishije ko babonye abantu baza kubarukora kandi bagiye kubaha ibyiza mbere yo kuza kugera ku byagenze bamaze kuhagera uribuze kubitubwira kuko hari urubyiruko rwinshi rukiri ruto ibyo uvuga bashobora kumva bidashoboka nubwo twe tubizi kandi bariho n'icyo gihe tuzi ko byabayeho ushobora gusobanura ute abumva radio Inyabutatu impamvu abo bantu bagiye kwihisha bihishaga iki bihishaga abasirikare kuko bari bateraga mu giturage bagenda barasa abantu abahutu n'abatutsi babaga barajyanye nabo mu kwihisha bagenda bahunga bari bacitse ku icumu ry'imihoro urabona ko harimo abagore bari barashatse abagabo b'abahutu ubwo rero ni ukuvuga ko abo bantu bose barajyananaga bagenda bahwe bihisha mu masasu mu bihuru icyo cyagiye gituma abantu bahunga bakaba mu mashyamba ntago baba bari bakiba mu ngo bahungaga amasasu y'ingabo za Habyarimana n'ubwicamwe za Habyarimana cyangwa bahungaga amasasu y'ingabo z'inkotanyi za RPA bahungaga amasasu y'ingabo z'inkotanyi ubwo noneho harumvikanye noneho murahageze barabwiye ati ya mvubu
n'akana kayo twabemereye tugiye kuyibaha byagenze bite ubwo bakimara kubivuga no kuvuga ngo abasirikare uwabategekaga yarababwiye igeze umunwa kugira ngo uwabategekaga yarababwiye ati noneho igikorwa kiratangiye no kuvuga ko ubwo amaze kubabwira gutyo bahise batangira bararasa abantu benshi bikubita hasi amasasi arabafata uwo isasu ridafashe bakaza bagasubiramo bakamukubita agafuni abandi bakabatere bira byuma byo kumbunda bya marineti ubwo harimo n'abagiye nyine abagiye imirambo yagendaga igwaho bakaba batababonye nibo bagiye bacika ku icumu bamwe bagenda bahungira Tanzania kuko n'ubu ukurikiye hari benshi bahari bagaragara bacitse ku icumu ryabo rya Kamarashevu nabo ubwabo batanga ubwo buhamya. Okay. Muvandimwe Bizimungu Yohane, ugereranyije aho hantu haguye nk'abantu bangahe ugereranyije? Kuko ni abantu benshi. Icyo nakubwira, iyo kabare ya kabiri niyo yari segiteri ya mbere muri komine Kigarama, kuko ni ukuvuga ngo abo bantu bari abantu baturutse impande zose muri iyo segiteri, kandi ni ukuvuga ngo niyo batekerezaga neza cyane ko igomba gucibwamo amasegiteri abiri kuko yari nini, yari yo kwishyamba. Yego, ni ukuvuga ngo sinakubwira ngo umubare uwangana gutyo kuko n'abantu benshi, kuko niyo yari nini muri Kigarama. Okay, biranagoye n'ubundi kugira ngo umenye imibare nyayo, kandi niyo wagereranya ushobora kwibeshya, birumvikana. Ahubwo se abantu bacitse ku icumu muri ubwo bwicanyi bwabaye icyo gihe byabagendekeye bite? Ni ukuvuga ngo hari abirutse, hari abashoboye kwiruka? Hari abagiye bavamo bakeya, babaga bagwiriwe n'imirambo murazi yuko yurashe nk'amasasu, hari benshi bagwa igihunga, noneho imirambo imwe ikagenda ibagwaho, bamwe babashije kubona, bamaze kubona bahorahoje batakibona umuntu iyo yagwiriwe n'undi, hari abo babona w'ikinyeganyeza ukuguru bakamutera icyuma, abandi hari abagwirwaga ku buryo utanamubona iyo amaze kuzura amaraso, bamaze kubona barangije ubwo abantu bagejeje ninjoro w'abagatapfuye agasohokamo agasubira mu gihuru kugeza igihe bihishahishe, bagenda bahunga bahungira muri Tanzania Benako. Ya urakoze cyane muvandimwe Bizimungu Yohane. Ariko se icyo nshaka kubaza wenda aho ngaho kuri ubwicanyi bwabereye muri ako gace, wowe ubwawe waba wari muri abo bantu ukaba uri mbacitse ku icumu? Yes, kuko nari ndimo n'ubu bwanjye mfite igikomere kipanga bankubisano ku murubavu. Uruhande rw'impyiko. Nabashije kukigendana ku bw'Imana ndarokoka. Navuriwe mu bitaro by'Abadage byari mu nkambi ya Tanzania. Icyo mvuga rero ni impamo kandi ndabivugisha ukuri kwambaye ubusa. Birababaje cyane. Ariko nta kundi ukuri kugomba kumenyekana, abanyarwanda bagomba kumenya uko kwakabaye, birumvikana. Hanyuma subiza mikoro Kayijamahe Juma agira icyo adusobanura nanone. Bwana Kayijamahe Juma, icyo nagira ngo nkubaze, ubundi briefing, hari briefing nubwo ngo ruguhamagaza amanama by'abagaho urayibona, sibyo? Noneho abantu bakahamagara amanama bakavuga ibyo bita igipinde ko bamaze gutegura bari bubice, abari babaga bari bubice baga baha amabwiriza, icyo twita briefing, sibyo? So briefing batangaga ku foreni mbere yuko haba igikorwa cyo kujya kwica abahutu mu manama, urabibona? N'abatutsi babaga bari kumwe nabo babahungiye, nubwo wenda abatutsi igikorwa cyo kwica abahutu, abatutsi babaga ari mbarwa yuko bakabamo bakicwa, urabibona? Ibyo mu byukuri byabaga ivuga iki? Kuvuga ngo abasika babwiraga iki? Babwiraga babaga ayahe mabwiriza muri make? Kuko mu gisirikare twabaga tuvanze, nta briefing kamili
cyangwa se briefing briefing yuzuye briefing nta briefing yuzuye batangiraga ku foreign ahubwo briefing zahabwaga nabo bitaga commanders commanders wo hejuru commanders wo hejuru abasike bo bakabwirwa ko bagomba kurasa abasike naho bagomba guhagarara barasa ariko bakagomba kurasa ruko bahawe amabwiriza ubwo rero commanders nibo babaga bahaye bahaye briefing zo kuvangura abatutsi n'abahutu aho biri ngo aho bigiye aho aho babishoboye aho babishoboye ari ngombwa gukuramo abatutsi abahutu bakabica abahutu bakabica ya hanyuma briefing zikaba zahawe kuva ku nzego zikuva ku nzego zose za commanders ariko section commander sekuru section commander bagashyira mu bikorwa ibyo ba commanders bababwiye yes section commander bagashyira mu bikorwa ibyo commanders bababwiye ubwo nibo bahabwaga briefing yo kwica abatutsi yo kwica abahutu niba ari ukwica abahutu kuko ari abahutu abahutu bagashyirwa ukwabo bakicwa abatutsi bakarekurwa ariko tutibagije yuko aho ni kesi zabaga zidasanzwe kugira ngo babashe gukuramo abatutsi ni kaya yabaga idasanzwe kuko ubundi nk'uko tubizuzi ko abatutsi babaga bari kumwe n'abahutu bahamagaje manama barabicaga nabo ibyo urabyibuka nibyo yahagamijwe kugira ngo batazakopfora bavuga bati inkotanyi zisha abahutu kugira ngo bakaba batanga ayo mahutu ayo makuru y'umututsi abe yarapfuye urabibona ikindi ni uko mu by'ukuri ntago ari niyo mpamvu gusa kuko impamvu ikomeye yari uko Kagame nta rukundo yigeze agirira abatutsi bari imbere mu gihugu ku buryo rwose n'ibi byo kwica abahutu ni umutima we wo kumena amaraso yari asanganywe na sisiteme ya FPR ubwayo yose ariko ntago wavuga yuko ntago nuvuga ngo okay muri make nshaka kuvuga no niki ndashaka kuvuga yuko abahutu bicwaga kubera ko ari abahutu bicwaga kuko bitwaga ibipinga bicwaga kuko bitwaga interahamwe bose bagashyirwa mu kiyabo kamwe siko bimeze twibuke neza ko n'abatutsi bishwe n'interahamwe zarimo n'ingabo z'inkotanyi bamwe mu mazina bavuzwe urumva bicwaga bazira ko bitwaga ibyitso by'inyenzi bicwaga abatutsi nanone bitwa ko ari inyenzi bicwaga nanone bazira ko ari abatutsi ikintu murakibona nibyo iki ni ikintu gikomeye cyane ikindi niyo mpamvu nk'uko mubizi mujye mu baturage kubigisha yuko tugomba gushyiraho ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kunga abanyarwanda urabibona ariyo mpamvu twese uko turi hano mu Biyaga Bigari twafatanye mugongo kugira ngo tubashe gusubizaho sisiteme ishobora kunga imbaga y'abatutsi nyarwanda iwacu ituma umuhutu n'umututsi babwizanya ukuri ayo mpamvu tuvuga tuti mbere yuko abaturage b'abatutsi n'abahutu bazicara ku meza akabwizanya ukuri twebwe abasirikare bakoreshejwe aya mafuti yose aje aba mu gihugu cya tuyakoreshwa na FPR n'abandi bagiye bayakoreshwa na leta babagamba b'inzira bwo babiki bagomba kuvayo bagatanga ubuhamya bagafasha uriya muturage w'umuhutu uriya muturage w'umututsi uriya muturage w'umutwa kumenya amakuru y'imvaho kumenya akari murori ibintu turabikora bibabaje ariko nta kundi tugomba kubikora niba dukeneye ko igihugu cyacu kimenya ukuri murabyumva kuko nk'ubu turi hano turi kumwe na Bizimana Yohane urabona inkovu afite iriya nkovu ni ya bayonet ntiyasinge nibyo ntiyasinge bamuteye nubwo yagize amahirwe agacika ku icumu ariko nawe abarimo mbo twita ko aba abishwe muri 94 urabibona kubw'amahirwe turi kumwe nawe hano ari muzima niyo mpamvu abanyarwanda bavuga bati ntabapfira gushira ni ukuvuga ngo usibye no kuvuga ngo
uretse imbaga y'abatutsi cyangwa uretse imbaga y'abahutu cyangwa abatwa n'umuryango umwe w'umuntu umwe biragore kugira ngo wishyire mu kugomba kwica ugashira imana ntiyobora uwo itize ubugingo akazabara inkuru so anyuma noneho nagira ngo tujye kuntuza tujye ku tujye ku yindi page cyangwa se ku yindi gahunda none yateganyijwe ariko oya mbere yo kutujya muri gahunda yateganyijwe hacyo njya nkubaze kuri iki ngiki umuvandimwe Nkuranga Gaso yavuze itanze n'ingero zimwe z'ingabo z'inkotanyi zari zifatanyije interahamwe mu kwica abatutsi mu 1994 ikintu cyo kiziho bwana Kayijamahe Juma nibyo reka nsubire inyuma gatoya hari kuko turimo turabwira rubanda nyamwinshi harimo abaturage harimo abasirikare hari nk'abasirikare bumvise ko nabaga muri Bravo ariko se bakagira ngo igihugu cyafashwe icyitwa Bravo igihugu cyafashwe yitwa 19 ariyo bataille ya 19 yego nkaba ndimo kuvuga buno buhamya nk'umusirikare kugira ngo ubwo mbivuze kugira ngo abasirikare Dukeneye amahoro mu bantu dukeneye amahoro muri Afrika ku isi yose dukeneye amahoro